Bakunzi bacano yacu ukuri ganza ndetse na cano ukuri tsinda twongeye kubasuhuza aho muri hose abari mu Rwanda turabashuhuje mugubwe neza amahoro y'Imana abe muri mwebwe mwese ndetse n'abari hanze y'u Rwanda mwese turabashuhuje kandi turabishimira twishimira uburyo mukora mukurikira ibiganiro byacu kandi mugakora subscribe like ndetse na share mugubwe neza aho muri hose ari abadukunda ari abatwandikira badutuka mwese mwese turabakunda icyo twifuza no kuzabahuriza mu Rwanda mwese twese turi bamwe kandi turi umwe gusa mu ntuke cyamunyange ariko icyo nzi nuko Imana ikunda abavuga ukuri Imana ikunda abavuga ukuri yaboneka rero icyo twifuza namwe nuko mwagendera mu kuri kwa nyagasani kandi mu kuri kw'Imana turagarutse rero tubivutsa gukora subscribe like ndetse na share ku biganiro byose byo kukuri ganza ndetse no kukuri tsinda none hatuje ku rubanza rwa Nsengimana Theoneste ni umunyamakuru wa Umubavu TV ngira ngo ubushize twari twabagejejeho ikiganira ari twabagejejeho ikiganiro uko yari yaburanye aburana wasabaga kwemererwa kujya kwitaba kwita ku mugore we utwite ubu rero tugarutse ku bujurire bwe kwisomwa ry'urubanza ryabaye kuri uno munsi nicyo rero tugarutseho kugira ngo twese twumve uko byagenze twumve ku rubanza umucamanza yarufashe se icyemezo cye cyubahirijwe icyemezo cye cyateshejwe agaciro nibyo rero tugiye kugarukaho ndetse turi buze no kugarukaho muri makeya uko urubanza rwari rwagenze ari kuburana nicyo turi buze kugarukaho ubujurire rero bwa Nsengimana Theoneste umunyamakuru w'Umubavu TV bwateshejwe agaciro two kwirwa tujya kure tugiye kugaruka ku mpamvu noneho zatumye ubujurire bwe buteshwa agaciro nicyo tugiye kugarukaho umwe uvuga ati nturasa ku ntego ntiwatubwiye ubwo icyo washaka kumenya nuko bwateshejwe agaciro ni mu iyi minota ubushatse wahita wigenderanyira ngo ntari umenya icyo mukunda ariko ibindi uko byagenze kose ku rubanza rwagenze reka dukurikire mu bigiye kuza ariko ubwo icyihutaga nibyo ngibyo nuko mbabwiye ko umucamanza yabigize foyarishifo yabitesheje agaciro ko atarwemeye muri makeya ubwo yategetse rero ko Nsengimana Theoneste agumya gufungirwa muri gereza ya Nyarugenge nta yandi mana nuko nyine ubwo nta yemeje ko agomba gukomeza agafungwa niko ibintu bimeze Nsengimana Theoneste cyuma asani n'abandi bose nkabo ubu ngubu bibereye muri gereza ya Nyarugenge bose byagiye biterwa agaciro cyuma kati imyaka 7 Muzera Rashidi Abdul Rashidi aracyari muri detention Karasira aracyari muri detention idamange 25 Karasira muri detention abandi none rero urukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge rwatesheje agaciro ubujurire bw'umunyamakuru Nsengimana Theoneste nyiri Umubavu TV warutakambiye arusaba ko kumufungura by'agateganyo kugira ngo ajye kwita ku mudamu we twavuga ko mudamu wakuriwe kandi ko murabizi yaravuga ati murabizi mucamanza rwose ndareba ndakubona usa n'ufite inseko nziza urabizi ububabare bw'umudamu utari kumwe n'umugabo we ariko se ibyo birarebwa ikigari reka da zonzitizi ntizibaho nibyo bibazo ntibijya bibaho nta bintu by'imikino mu bujurire rero bwabaye tariki ya 6 mata ngira ngo murabizi mwaka 2022 Nsengimana yagejeje ku rukiko impamvu yumva kwiye gufungurwa by'agateganyo zirimo ngo kuba afunzwe mu buryo bunyuranyije n'amategeko ngira ngo iyo mpamvu mwarayibonye ko yavuze ati mfunzwe mu buryo bunyuranyije n'amategeko Nsengimana n'abandi bayoboke ba DLFA umurinzi batawe muri yombi ngira ngo murabyibuka mu kwakira mu kwezi kw'ukwakira mu mwaka 2021 urukiko rw'ibanze rwa Kicukiro rwabakatiye igifungo cy'iminsi 30 y'agateganyo mu gushyingo mu mwaka 2021 niho yakatiwe batawe muri yombi mu kwakira bakatirwa
by'agateganyo iminsi 30 mu gushyingo. Murumva igihe bamaze muri gereza ngo muhitemo ba rugushyingo kugeza muri muri mata. Nsengimana yasobanuriye umucamanza ko muri gereza ya Nyarugenge afungiwe ahantu ha wenyine yise muri kasho. Turaza kugenda mukurikira neza icyo umucamanza mu byo yamusobanuriye ibyo yasobanuye asaba avuga yuko afunze mu buryo bunyuranyije n'amategeko kandi ahantu habi. Murumva ko umucamanza yabivuze. Aha ngaha ngo ntabwo yemerewe guhura n'abandi gusohoka cyangwa gusohoka yemerewe guhura n'abandi gusohoka cyangwa gusurwa ku wa gatanu nk'abandi. Akavuga ko mu gihe bibaye nabwo abacungagereza bamuhagarara hehe, bamuhagarara hejuru, baba bamwumviriza niko baba bameze. Ibyo ntabwo ari umwihariko kuri Nsengimana Theoneste. Umuntu wese ufite akana afungiweho kajya gusa na politike cyangwa se ka politike baza no mu gutwa ahubwo muganira bakumva pe. None Nsengimana kandi yasobanuye ko umucamanza yasobanuriye Nsengimana kandi yasobanuye ko umucamanza mu rukiko rw'ibanze rwa Kicukiro rwamukatiye iminsi 30 y'agateganyo y'inyongera tariki ya 14 Gashyantare 2022 yirengagije ko ari umunyamakuru kandi hari ubwo hari uburyo bwihariye abanyamakuru bakurikiranwamo. Mukumukatira iki gifungo, Nsengimana yavuze ko umucamanza mu rukiko rw'ibanze yabogamiye ku bushinjacyaha ngo bwamufungishije bwirengagije amahame agenga umwuga w'igatangazamakuru. Ku mugore we utwite uyu munyamakuru yagize ati: nyakubahwa mucamanza, nawe uri umubyeyi uzi y'umudama kuri we ari wenyine anafite ibibazo bitandukanye, ibibazo bishobora kugira ingaruka ku mwana uri afite ibibazo bitandukanye, ibibazo bishobora kugira ingaruka ku mwana uri mu nda. Ariko ubushinjacyaha bwo bwasabye urukiko ko rwategeka ko akomeza gufungwa kuko we n'abandi barindwi bareganwa bo mu ishyaka rya DLFA umurinzi bakurikiranweho ibyaha bitanu bikomeye by'ubugome kandi bibangamiye umutekano w'igihugu. Ibi byaha ni ari byo tugiye kubagezaho ngira ngo kuko mwarabyumvise ni igihe yafatwaga bavuga yuko agiye kuba Ingabire Day ibintu nk'ibyo ngibyo kaza gufatwa ishene y'umubavu TV yagomba gucaho ikiganiro. Uko byaje kugenda ngira ngo murabyumva ko yahamagawe ati n'umuntu uje kumureba yagerayo agahita bamuta muri yombi. Natwe ibintu bijya bibaho nyine ku bantu benshi. None ibi byaha birimo kurema umutwe w'abagizi ba nabi, umutwe w'abagizi ba nabi, association de malfaiteurs niko mu gifaransa babyita, no kurema umutwe w'abagizi ba nabi cyangwa kuwujyamo, gucura umugambi wo gukora ibyaha, guteza imvururu cyangwa imidugararo muri rubanda, gukwiza amakuru atariyo cyangwa icengeza amatwara bigamije kwangisha leta y'u Rwanda mu bihugu by'amahanga no gutangaza amakuru y'ibihuha. Urabyumva iki cyaha? Gukwiza amakuru atariyo cyangwa icengeza amatwara bigamije kwangisha leta y'u Rwanda mu bihugu by'amahanga no gutangaza amakuru y'ibihuha. Ariko rero hari ikintu ngiye buriya ntajya nemera muri muntuza muri ibintu leta ya Kigali igomba ikunda kurega abantu ngo guteza imvururu cyangwa imidugararo muri rubanda. Iguteza imvururu, izo mvururu zarabaye, izo mvururu zatejwe muri rubanda bigenda bite ahantu nako, cyangwa gukwiza amakuru atariyo cyangwa icengeza amatwara bigamije kwangisha leta y'u Rwanda mu bihugu by'amahanga no gutangaza amakuru y'ibihuha. Ese abantu ntago bazi ubwenge? Ayo mahanga niyo atazi gutekereza ngo arebe yuko amakuru ari ibihuha ngo nasesengure. Ese ubuntu ashobora ngo kwangisha ubutegetsi abaturage? Ubutegetsi niyo bwakoreye abaturage nabi ngiye principe nemera, nubwo nange naba ndiwe, nubwo naba ndi antiti nkuko bari antiti cyangwa se naba ndihe, igihe cyose ubona ngiye nanabibabwira rwose nkanabikira no mu itegeko. Igihe cyose ntabwo ushobora kubwira abantu ngo mwange kanaka nta kintu bamwangira cyamprise nk'umutegetsi ufite imbaraga ufite ikintu yagombye kubamarira. Leta y'u Rwanda nibiriho, abo bategetsi niba bariho bafite ibintu byose ame mu maboko yabo, bafite amabanke, bafite aba cyo byose niyo bakontrola tu
bakontrole iki byose. Ibyo bintu babikoresheje neza bikamanajingwa neza bikagezwa ku baturage neza, nta muturage wakwiramanta. Ubuso wajya kubwira umuturage ngo angabategetsi bariho. Iyo bavuga ngo nukwangisha ngo leta y'u Rwanda, leta y'u Rwanda ubwo nukwangisha abategetsi nyine, kwangisha abategetsi mu mahanga cyangwa se kubangisha abaturage. Niba bakoreye neza abaturage se bababangisha gute? Ayo mahanga y'ibicucu sadatekereza atareba nayahe. Ko ari cyo kintu tuba tugomba kureba. Iri tegeko rari gyu rireba ukabona na wanavuga ati wanarirega aho ubona nta nitegeko wakwita ko atari itegeko. Kuberaho kwangisha umuntu n'umuntu z'ubwenge wese niho badakora narize. Niho badakora narize. Ubu niho kubeshya bibaye bitari byo kwa buri nko kubeshya ubwo byagakwiriye kutawa. Kutarego kwangisha kwangisha leta y'u Rwanda mahanga n'abanyarwanda wenda kuvuga vuga ko ari ukubabeshya kitwa icyacyo kubeshya noneho nko gutangaza amakuru y'ibihuha niba ari ibihuha nyine ni ibihuha igihuha se cyakugira gute kandi kiba ari igihuha ubuze ibihuha byose tuvugaho tubiki uvuze ko birwa badutuka baduserereza cyangwa batubeshyera harimo waje aravuga ngo ngiye ngo ndi iki ngo niba avuze ndi intera hamwe niba ari iki uvuze ko yabivuze uvuze nabaye iki sindaho sinkomeye nta nicyo binambwiye nta nicyo binambwiye urumva uburyo uko abona intera hamwe nuko igiye niba ntari yose nongere ngaruke burya iyo bitewe no kumuntu yarezwe nuko umuntu yabayeho umuntu ashobora burya kugera muri situasi akamenya uburyo yikaruma ntago twarezwe gifura ku buryo twebwe umuntu azakadukanga tugahita twumva ari umwarimu watwigisha ndamwepa primaire makiye yari umwarimu nakundaga cyane waje kwitaba imana imana muri uruko ridashira wajya kumurega kumuregera umwana ati ndabaza uko akunda abana babo ndabaza mwari ati bigenze bite arambwiye ngo ndi igicucu yahitaga kubwira ngo uri cyo agahita yongera kubaza none se uri cyo ngo ntago ndi cyo none se niba utari cyo ubabajwe ni iki wa mwihoreye niba utari igicucu kwisa igicucu nawe urasiga arigaya kuko abona ntacyo bigutwaye ariko nubona koko nabona ari cyo bigutwaye arabaguhamije si uko se niba umuntu akwisuta icyo utari cyo ibyo rero nibyo twanavugaga tuti umuntu arakubeshye ngo kanaka yambeshye hoshye umwana w'uruhinja noneho rero urukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge kuri uyu wa 12 mata 2022 rwanzuye ko icyemezo cy'urukiko rw'ibanze rwa Kicukiro kwifungwa n'ifungurwa ry'agateganyo kidahinduka bityo kigumana agaciro kacyo mu ngingo zacyo zose niko rero urukiko rwanzuye no urukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge bari bajuririyemo sibyo rwanzuye ko rero iki cyemezo kidahinduka no kuvuga rero ko ibyo Nsengimana Theoneste yajuririye nta kintu urukiko rwanzuye rwagize rwa mbiga rwabifashe nkaho nta kintu yajuririye rwaramwumvise rumwumvira ubusa kubera bira byava ngo ni ibyaha bikomeye ariko ari ibyaha bita ngo birakomeye ukavuga utahari ahari wavuga uta abantu ntago barabona ibyaha bikomeye ku buryo bibafata ibintu byose bakabyita ko ari ibintu bikomeye nge ntago bira bintu bifata nk'ibintu bikomeye kubera ko nawe bangije nawe bije ngo byagenze gute ngo bafatiye ngo abantu ngo bari gutegura ibi nibi neza byarateguwe byagize gute sizihengaruka ku banyarwanda byagenze biteze ko ari by'abantu bagakwiriye gusesengura bakareba ngo kwangisha ngo ubutegetsi abaturage wese ubutegetsi bwabukora neza abaturage bakabwanga abaturage bakwanga ubutegetsi gute bwabakoreye neza niba rero umuntu ari kuvuga ati mwango mu butegetsi kubera ko bukora gutya na gutya byumve nyine none se dabon mushahidi niba ari mushahidi waburanye gutyo niba arinde avuga ati none se igihe cyose ubutegetsi n'ubundi ntabukunda none se navuzwa n'iki kubwira abantu niba ntabukunda ngomba kwerekana impamvu ntabukunda ntago mukunda kubera ko budakora neza abantu rero niba mara kwisesengurira bakumva koko iyo mikorere itari myiza bazavuga bati ya mikorere itari myiza natwe tugiye gushingiraho kuko tuvuga tutubutegetsi ntabwo ari bwizo barebe koko niba nabo butabanogeye barebe bahite bihitiramo none se reka nkuwe nk'urugero uretse nk'iki cyaha ngiye mbona nubwo cyaba gikoreshwa hehe cyangwa se byaba
bibarirwa hehe mbona byaba ari iki byaba ari ukurengera cyane sinzi niba nibihugu bifite demokarasi icyo ngicyo kibaho kubera ko niba abo succession de pouvoir cyangwa se guhinduranya ubutegetsi nuko uvuga ngo icyo kintu cyabayeho habayeho guhinduranya ubutegetsi buriya ikintu cyiza kibaho iyo wanzwe iyo wanzwe ntago abaturage bagutora abaturage ntago baguhamajwe yari kuyo yiha uhora urwanira yuko byagenda bite yuko yamajwe nyine wayagumana icyo ngicyo n'icyo gikunze kuba ku bayobozi ba Afrika bakumva ko yavuga ngo baramvuze yakira gute ngo baranyanze nuko nguko ibyo bintu abantu batakagombye kugira gute kugenderaho ahubwo twagombye kureba niba koko banyimye amajwi nuko nyine banyanze ariko rero ntago baba kwanga ko mutere ntago baba kwanga nk'umuntu ahubwo banga ibibukora bityo uhindutse wagombye kugira gute kureba nkabari bavuga bati nabayoboke ba DLFA barindwi n'uyu nguyu Nsengimana Theoneste bati baregwa ngo ibintu ngo byo gucengeza ngo niba ngo barasoma ngo igitabo ngo cyuko bakora ubutegetsi ngo hatamenetse amaraso ese mushako umuntu azakoresha intwaro umurega akoresha intwaro umuntu ashaka ku butegetsi bugomba kuvuga nta maraso amenetse ntabwo bibi cyaha none se ubutegetsi buzavaho gute niba mudashaka kuvuka buvaho nta maraso amenetse hari strategy ro nziza zigomba gutuma ubutegetsi buvaho neza nta maraso amenetse iyo namwe muhagombye kugira gute kuyishyigikira none reka tugaruke gatoya tunyuzemo amaso gato yuko byagenze twongere twibukiranye uko byari byagenze Theoneste ari kuburana rero Nsengimana Theoneste wa Mubavu TV yari yabwiye urukiko ko ubuyobozi bwa gereza ya Nyarugenge amufungiye ahantu ha wenyine kandi ahantu nyine urabyumva habi na Rashid nawe niko yavugaga na cyuma niko yavugaga hari ku itariki rero hari ku wa gatatu tariki ya gatandatu mata urukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge rwasubukuye urubanza ruregwamo umunyamakuru Nsengimana Theoneste umuyobozi w'ikinyamakuru Mubavu maze abwira urukiko ko ubuyobozi bwa gereza ya Nyarugenge amufungiye ahantu ha wenyine ndetse asaba ko rwamurekura akajya kwita ku muryango we kuko akuriwe ngira ngo rero iki ngiki mwabyumvise mu bujurire bwe ko batigeze bahari banagisuzuma kuko bavuze ko agomba kugumya gufungwa Nsengimana Theoneste yavuga ko afunganywe n'abandi bantu barindwi Nsengimana Theoneste nyine arufunga n'abandi bantu barindwi nawe bakinyine ba DLFA umurinzi nyine byumurabizi abo bose batawe muri yombi ngira ngo twavuze nitwongera kubigarukaho mu kwakira n'ubugenzacyaha RIB mu mwaka 2021 bavuga ko bakurikiranye ibikorwa cyari cyateguwe cyo kwizihiza umunsi witiriwe Umuhoza Victoire Ingabire wiswe Ingabire Day ibi biganiro byavugwaga ko byari guca kuri shene ya Umubavu TV kirango iki ngiki cyo dusanga tukize aba baregwa bose bamaze amezi atandatu bafunze ikiburanwa n'ubujurire bwabo aho urukiko rw'ibanze rwa Kicukiro kuwa 9 Ugushyingo mwaka 2021 rwategetse ko bafungwa iminsi 30 y'agateganyo bagafungirwa muri gereza ya Nyarugenge Nsengimana Theoneste ubwo yari kuganira n'umugore we ngira ngo niyo foto turi kubona hanga mu rukiko uko iburanishwa ryari ryagenze mu cyumba cy'urukiko saa 3 zuzuye nibwo iburanisha ryatangiye inteko y'umucamanza umwe niyo yayoboye uru rubanza ubushinjacyaha bwari mu cyumba cy'urukiko buhagarariwe n'abashinjacyaha babiri barimo uhagarariye ifasi y'ubushinjacyaha bwisumbuye bwa Nyarugenge abaregwa bose bari mu cyumba cy'urukiko uko ari barindwi bunganiwe ba Maitre Gatera Gashabara na Maitre Elizine Kamudemu naho Nsengimana Theoneste we ntabwo yari yunganiwe kuko yasabye ko urubanza rwe rwatandukanywa n'urwa bagenzi be bareganwa asaba ko Maitre Gatera Gashabana yava mu rubanza rwe iyo yemera n'ubundi kuko n'ubundi zagumya kubafata kimwe nta kwitandukanya burya nawe mwafatanye mwafashwe icyumba rero cy'urubanza cy'urukiko cyari kirimo bamwe mu miryango y'abaregwa hanze y'icyumba cy'urukiko cyari kigoswe n'abacungagereza ndetse n'abapolisi b'umutwe udasanzwe witwa Special Force umuntu wese winjiraga ku rukiko yabanzaga gusakwa bikomeye ufite ibikoresho birimo kamera na mashine byose bikagenzurwa n'imbwa zimenyerewe gusaka ibikoresho ariko haba hari ibikabyo bine bikabyo ngiye mbyita ibikabyo
kuko nta kintu kidasanzwe cyaba hano n'abana byitaho n'antu badasanzwe. Ababuranyi rero turabona mu rukiko, umucamanza yatangiye aha umwanya Theoneste kugira ngo asobanure urukiko impamvu zatumye ajurira icyemezo cyamufunze by'agateganyo iminsi 30. Nsengimana mbere yo kuvuga impamvu z'ubujurire bwe yavuze ko we afunzwe mu buryo bunyuranyije n'amategeko n'ubuyobozi bwa gereza ya Nyarugenge witwa SP Wayes Auguste. Nsengimana yabwiye urukiko ko afunze kabiri kuko hari ukuba ari muri gereza nk'uko byategetswe n'umucamanza bw'urukiko rw'ibanze rwa Kicukiro mu gushyira mu mwaka w'2021, ariko igikomeye cyane nuko akigezwe muri gereza ya Nyarugenge ubuyobozi wa gereza ya Nyarugenge SP Wayes Auguste yategetse ko afungirwa ahantu ha wenyine. Nsengimana yavuze ko kuva yajyanwa muri gereza mu ngurushyi mu mwaka w'2021 aba muri kasho kandi ahantu atere atemerewe kuyisohokamo keretse iyo yaje mu rukiko gusa cyangwa ngo abe yasuwe ku wa gatanu nkuko abandi basurwa. Yakomeje avuga ko niyo yasuwe asurwa mu buryo budasanzwe abacungagereza bamuhagaze hejuru. Nsengimana yabwiye urukiko ko yandikiye ubuyobozi wa gereza ya Nyarugenge Spwa Yezu ngo yemeze ko amufungiye muri kasho ya gereza, ariko iyo baruwa ntayo arasubiza. Nsengimana yakomeje avuga ko muri gereza atemerewe kujya aho abandi bafungwa bari, atemerewe kujya gusenga nk'uko abandi bajya gusenga mu ruhame. Ati nyakubahwa mucamanza, gereza ya Nyarugenge iranzutaguza kugira ngo inyumvishe gusa. Nsengimana yahise abwira umucamanza ko ibindi biri mu mwanzuro yakoze w'ubujurire bwe, ko kandi umwanzuro urukiko rufite muri sisiteme. Nsengimana na bagenzi be turabona hanze y'urukiko. Umucamanza yahise abwira Nsengimana Theoneste ko yatandukiriye cyane kuko hari hitezwe ko atanga impamvu z'ubujurire bwe. Nsengimana yahise ajya ku mpamvu z'ubujurire bwe maze abwira urukiko ko umucamanza wa mbere yirengagije ko ari umunyamakuru, kandi umunyamakuru iyo yakoreye ikosa mu mwuga hari uburyo akurikiranwa. Yavuze ko umucamanza wamukatiye gufungwa iminsi 30 yirengagije impamvu zose yatanze asaba kurekurwa n'urukiko by'agateganyo ubwo yaburanaga ifungwa n'ifungurwa ry'agateganyo ko yakurikiranywe n'ubushinjacyaha mu buryo bunyuranyije n'amategeko, kuko ubushinjacyaha bwamukurikiranye bwirengagije ingingo ya gatanu ya gatandatu igenga umwuga w'itangazamakuru ijyanye no kubona amakuru. Yanavuze ko umucamanza wategetse ko afungwa iminsi 30 muri gereza yamufunze abogamiye ku ruhande rw'ubushinjacyaha, kuko kumufunga nta ngingo n'imwe yubahirijwe mu mahame y'umwuga w'itangazamakuru. Nsengimana yahise asaba ko batesha agaciro icyemezo kimufunga cy'urukiko rw'ibanze rwa Kicukiro, umucamanza akazategeka ko ahita afungurwa. Noneho Nsengimana Theoneste yasoje asaba umucamanza ko yaca inkoni izamba akamurekura akajya kwita ku mugore we kuko atwite kandi akuriwe. Ati nyakubahwa mucamanza, nawe uri umubyeyi uziyo umudamu akuriwe ari wenyine anafite ibibazo bitandukanye, ibibazo bishobora kugira ingaruka ku mwana uri mu nda. Umucamanza yahaye umwanya umushinjacyaha ngo bugire icyo buvuga ku mpamvu z'ubujurire bwa Nsengimana Theoneste, bubwira urukiko ko butavuga kuri Nsengimana Theoneste gusa. Ati mucamanza, mutwemerere tuvugire rimwe kuri bose kuko ibyo baregwa bose ni ibyaha bimwe kandi ni ibyaha bikomeye, ibyaha bibangamiye umutekano w'igihugu. Ubushinjacyaha bwavuze ko abaregwa baregwa ibyaha by'ubugome birimo icyaha cyo kwangisha igihugu cy'u Rwanda mu bihugu by'amahanga, gutangaza amakuru y'ibihuha n'icyaha cyo kurema umutwe w'abagizi ba nabi. Nyakubahwa mucamanza, murumva ko kurekura abantu nk'aba byo bigoye cyane. Ubushinjacyaha bwahise busaba ko abaregwa bose bakomeza gufungwa iminsi 30 muri gereza ya Nyarugenge kugeza igihe urukiko ruzashyiraho itariki yo kuburana mu mizi. Buti turasaba ko icyemezo cy'urukiko rw'ibanze rwa Kicukiro cyagumaho bagakomeza gufungirwa muri gereza ya Nyarugenge nk'uko twabisabye abandi bose bareganwa na Nsengimana Theoneste, nabo ntabwo bagiye kure y'ibyo yavuze.
bose basabye urukiko kubarekura by'agateganyo bakazaburana mu mizi badafunze kuko ntaho benda gutorokera. Umucamanza yapfundikiye iburanisha nyuma y'impaka ndende zamaze amasaha abiri hagati y'ubushinjacyaha n'abaregwa. Ategeka ko uru rubanza ruzasubwa ku tariki ya 12 aribwo rwasomwe koko saa 8 z'igicamunsi. Ubwo rero nuko nguko byagenze ngira ngo tubanyuriye ku rubanza rwaburanwe mbere mu mizi mu bujurire ndetse twongera no kubanyuriramo muri makeya uko rubanza none rwagenze. Ngira ngo rero nicyo ngicyo mwashakaga bakunzi b'urubuga ukuriganza ndetse n'urubuga ukuritsinda tubabwira tuti mukomere kandi mugubwe neza tubaho kugira ngo tusaranganye ibitekerezo ndetse tusaranganye n'ibiganiro dusaranganye n'ibyo twese twunguka tubaho ahanini kugira ngo tunasengeranirane ariko iyo twamenye amakuru cyangwa se twamenye ku gitekerezo cy'undi muntu nibyo bigenda bifasha uwo wese kumukiza yaba se uri kurenganya akamenya uburyo atarenganya yaba se ari uhohotera abantu akamenya uburyo atabahohotera. Ibyo byose rero biri mu ngiro biri mu muco mwiza ugomba kuranga u Rwanda n'Abanyarwanda. Iyo rero turi hano tubabwira tubaganiriza amanywa n'ijoro tuba tugira ngo turusheho kugenda twungurana ibitekerezo. Niyo mpamvu tuba tubasaba gukora subscribe, like ndetse na share ku biganiro byacu. Ntimukabyihererane mujye muhereza abandi nabo biyumvire mwiyumvire kandi turabasaba inkunga yariyo yose mwamufite kugira ngo tujye tubasha no guha ijambo abandi ndetse na ushaka ijambo turari gusaba kugira ngo igitekerezo cyawe waba ufite mu mpinduka igitekerezo waba ufite mu karengane cyangwa se karengane waba ubona mwese karibu mwese karibu kandi mukomeze mugubwe neza. None ngira ngo twiriwe mu nkuru zigiye zinyuranye ari kuri ganza na hano kuri tsinda hano naho hose twagiye mu nkuru zagiye zinyuranye ariko mu byukuri dukomeze twihangane kandi dukomeze tugere ikirenge mu byo twifuza kandi nziko igihe kizagira ibintu bikagenda neza. Mukomere kandi Imana ikomeze ibarinde. Ikiganiro nakagaruka ni mwizerwa Silva Perezida PS imbera kuri mwaganiraga.